Nta kundi. Abona ariko umusa n'abari kuri gahunda umusana bafite aho berekeza. Tuba tugiye hano hepfo mani, tugiye kureba wa mugabo. We mugabo sika wa wundi se wenda kuduha byonyine ntabwo umuzi. Ewa ubona ariko ntacyo mubaye buriya. Oya ntacyo, icyo kuba cyo ntacyo mubaye, mwe tumeze neza. Naho ubundi wari uje he? Natemberaga cyane. Gusa hari utuntu nari mvuye kureba hariya ku muhanda. Ni nk'ibyo. Baraho ndetse cyane ma baraho. Nuko se bya bintu numvishe wowe na Jamila bimeze bite? Ko bimeze neza ra, bimeze neza, nta ribi, biragenda. Ubwo muri iminsi iri imbere tuzabatumira, muzabona station muzabageza. Tugiye kunywa none, kunywa. Kunywa muzanywa ndetse birenze bana. Oya nibyo rero. Wowe se wibwira iki? Njyewe se rero biracyari kongera. Wowe Ntabwo twabijyamo neza. Imyaka iracyari Kambareke rero tube tugiye, ariko nyine muzabe maso mwana. Oya we muzabe muhari. Tuzaba duhari nawe. Uzadutumire ntari. Ntimukabure, ntimukabure. Mwiriwe, mwiriwe, mwiriwe. Yego, twiriwe. Wari Ni karibu. Bimeze neza. Gake muri iyi minsi. Gusa ntabwo nisonga. Ari neza cyane. Bimeze neza. Ariko nari mukumbuye. Nibyo. Yego. Ibyo nanjye ni uko. Gusa hari ikintu nararaga ndasinziye ijoro ryose. Kubera njyewe? Mbese nzasinzira ari uko turi kumwe nyine, nikangura Se ntabwo nkakubona. turi kumwe? Hmm? Ubu ntabwo turi kumwe. Ariko ubwo uzi kubyuka urose umuntu ukamubura, ariko byibuze ntituba turi kumwe mu gitanda. Mu gitanda nibwo tukubona. Yego. Yego. Ahubwo nazaga kukubaza ubukwe bimeze ute, iwanyu babifashe ute? Hmm? Iby'ubukwe se? Jamila, Jamila. Karame mama. Hanyuma nakubwiye ngo iki? Ngewe bano basore bawuzana ahangaha narakwiyamye, nakwiyamye na bano basore uzana ahangaha, ubazanye kubakoza icyo ahangaha. Mbese mama, bari kuza kunsura nkabaheza hanze? Uyu nguyu niwe wakubwiye yuko mukeneye gukorana iby'ubukwe? Yego mama. Yego. Ni uyu Ntabwo nguyu. mwibeshye. None se ni kuki washaka mbere ya Ishani atari yabona fiancé? No kubera iki? Ntabwo nakubujije nkakubwira ngo uzashaka ari uko Ishani yamanjije kuva muri runo rugo? None mama, niba yarabuze fiancé, nanjye uragira ngo bigende utyo? None se yigeze akubwira ko yabuze fiancé ujya kubimuvugira? Ariko mama, nawe ntundenganye. None se ubwo ibyo ngibyo nibyo nakurenganyiriza? None se nyine Wowe ugomba kugendera ku mategeko nakubwiye. Nta kindi kintu ushobora kugenderaho bitari amategeko njye nabahaye mu rugo ahangaha. Njyewe ndi umubyeyi wanyu, ni njye wababyaye, njye ugomba kubaha gahunda mugenderaho. Ntabwo mukwiye kwiha gahunda. Se mama, wakwihangane byibuze akantu gato, ukihangana, kandi we nakunze nawe ubizi. Nyuma y'ishana atarabona umugabo, ntabwo ibyo ari ikibazo, ibyo ni ibyakera. Ihangane byibuze Jamila twibanire, we ubutaha nyine nawe azamubona. Ariko Eshani uramuzi cyangwa ntawe uzi? Ntabwo muzi. Nturamubona mu gihe wagendeye mu rugo aha rwose? Ntabwo uramubona? Uyu nguyu niwe wabonye wenyine gusa? Nyine impamvu ni uko ari we nitagaho, kubera ko ari we nari nkeneye. Ariko Jamila, uzi yuko wanyitiranyije ibintu byose, wagiye ubikora ukagenda nkwihorera? Waba uzi ko ushobora kuba ukeka ko nakwihoreye? Ariko mama, ibyo mbabarira, nanjye ntabwo ari byo. Rero ubu ngubu agasuzuguro kawe sinkashaka kujya uhora unsuzuguza abasore ubasuzuguza uko wiboneye ahe umaze no kuntera isase ntabwo ushaka kubyumva igihe nakubwiye nakomeza kukunesha. Ariko si uyu muryango ubundi tuzawushakamo umuryango nta kundi niko Jamila ibi bintu byo nkubwira ntabwo ubyumva. None se kuki mpora nkwiyamana na bariya basore bagutesha umutwe ntubyumve impamvu utabyumva niki? Mama rwose ntabwo ari ukugusuzugura nanjye ntabwo ari njye. None se ubu niyangeze igihe cyo gushakana ubwo bazajya baza mbirukane. Ese nakubwiye ngo iki? Ntabwo nakubwiye yuko murumuna wawe ari uzabanza gushaka wewe ugashaka nyuma ye. Imirimo y'ahangaha izajya ikora. None ndajya gushaka nyuma naragumiwe. Ntabwo ari ukugumirwa ahubwo ni ukubaha. Rwose mama ntabwo bizakunda. Ariko kubera iki bitazakunda byose ko ari weho ubijera nkuko ukubahiriza ibyo nakubwiye impamvu udashaka kubyubahiriza ni iyihe mpamvu? Mama ndi mukuru. Ishani Isha ego ko wenda hano wumve ko wari warabuze noneho mumeze mute? None ko amakuru yanyu ni meza cyane cyane. Ese ko numvishe Jamil ngo urenda gukora ubukwe urenda gusaba imyezi. Ibyo byo ni byo ariko mama ntabwo aba abyumva neza sinzi impamvu. Ni ukubera iki se yanze kuko ukora ubukwe? Barashaka yuko murumuna wanjye Isha aba ari we ubanza gushaka ubwo simbizi. Ubwo se byatewe ni ukwihangana ko imiryango ye bimeze nyine. Bintera agahinda umva. Nta kundi nabigenza ni ukwihangana. Ni ukwihangana se ko nta kundi nabigenza. Nanjye bwita ntabwo nabutwara kabisa. Ntabwo nabutwara njyewe. Oya se kandi ntukabe. Sinashobora iby'abagore njyewe. Ntabwo abishobora. Ariko nanjye ntabwo nabikwemera kuko kandi ndamukunda cyane ariko umva bitavuga. Ni ukwihangana. Ikibazo ni uko mama ari kumenya. Nashaka nabihitwemo kuko abo Imana yahuje ntawabatanya kabisa. Ahubwo ibyo uvuze nibyo abo Imana yahuje ntawabatandukanya. Umubyeyi nariciye aha ngaha ndabona uko umeze. Ubwo nta kibazo tuzasubira Jacques. Yego. Ugeze he ko abashyitsi bagiye kuza ko twagutegereje twakubura? Ibuka ni wewe urimo kudukereza kandi abashyitsi ni wewe uri bubakire. Yego. Itinda mu nzira kuko ni wewe uri buze kwakira abashyitsi. Itonde. Ntabwo uzi ko dutegereje abashyitsi ko bagiye kuza. Nari ndimo mvugana n'uwo uri budufashe kubakira. Nangize ngo ni Karori nawe aravumba none abashyitsi bageze he? Abashyitsi ngo bageze mu nzira barimo bahamagara ko bagiye kuza. Bari hafi gushyika aha ngaha. Ese wa mutobe wahirera? Ntacyo niko. Wawurebye? Nahoze barimo kureba bari kuwupfundura bari kugira ngo ujye kunywa uraryoshye. Amashyuhira aje kuwugwagwa kameze gake. Nabo kameze neza nta kibazo. Na ya byeri bizere ko abahungu bayizanye. Ayizanye twayikongera. Aha, sawa. Ubwo nyine akacu barindwira turaje. Wari waragiye hehe? Cyane naragiye mu kazi. Ubuzana agakiza wicayeho gatoya. Karame? Jamila! Karame? Ni wowe se? Njyewe. Njyewe ni ingurube. Ndi umupfu. Niko! Ushaka kunywa se? Oya. Ntabwo ushaka kunywa? Nakubwiye ko mbishaka. Uremereye? Ati ntabwo ndemereye. Wewe hano. Tuvuye ku murenge. Wandikishije urukiko. Yego. Uramungushika uramukunda. Yego ko kahise ubwo urumva namukunda ba. Uramukunda? Ndamukunda cyane. Yego, mwana wanjye uhitamo neza. Umuntu ashatse nabi biba birangiye. Rwose twabyumvikanye. Ari napfa apfana agahinda. Rangewe mwana wanjye nakunda nyoko hanyuma nuko mutaduhiri. Oya, ntajyo. Nawe uhitamo neza. Hanyuma ushakire urugo rwiza. Kandi se si wabibonye? Aritonda. Yego. Nubwo afite agace gahengetse ariko ni umusore mwiza. Mbese agace niko. Agatwe gahengetse. Ujya gusimbuka. Nushaka kunyaha umbwire. Urambwiriza se kandi? Uri kugenda uremera. Ndakugezaho ndi gusunika. Sawa? Mbese mumeze mutanga? Twari tumeze neza. Ahubwo hari sitori mufitiye. Sinzi ariko ariko ushobora kuba uzizi. Uzi ko Sky se yagiye gusaba. Sky? Yagiye gusaba Jamila, ibintu byarashyushye. Aha, ntabwo naba nabizi. Barampamagaye barabimbwira ko nyine bafashe irembo. Mwese byifashe bitugera amakuru yabyo mfite neza. Gusa numvaga nyine ngo yagiye gusaba. Nibaza se umusaza wanjye wamishije ibintu koko. Yari yarabiguhisheho. Nanjye nabyigeze mbwira ko agiye gusaba nyine. Njye rwose barampamagaye barabimbwira ko bafashe irembo. Gusa nyine nahise numva nanishimye. Niko wanjye n'abahari bashaye bapfiriyeho ari hehe? Bari hafi kuhagera. Abo baba ari we? Nibo bakomanze. Yemwe ni karibu. Ni karibu. Urora eje. Uraho neza. Gasipa ni wowe? Uraho neza. Komera cyane. Ni mwebwe? Komera cyane. Karibu iwacu rwose. Muri neza. Muraho ma. Komera cyane. Yesu ashimwe. Bena, nta muhungu wanjye yaje. Komera cyane. Ni karibu, ni karibu iwacu. Turabishimiye. Mwicare mu rugo. Murakoze, murakoze. Mugubwe neza, ni karibu, ni karibu iwacu. Kuko Jamila n'ubundi yari akuze. Ariko yari mushuti wawe hari. Gusa ntabwo numvise bishaka nko kukubabazamo ko Sky nabonaga wari wagira ngo nawe muragira. Nyine ntabwo byambabaje kubera ko buriya Sky nubwo twavuganaga kuriya twari inshuti bisanzwe. Gusa nyine na Jamila ni byiza ko wabonye agiye kubona umugabo. Ahubwo se papa we kandi nawe ko nabonye afunga umutwe buriya yarabyemera. Muzehe we nta kibazo, ahubwo umuntu utabyumva neza ni mama. Ubwo saba byangira iki ko Sky ntacyo atwaye? Mama rega agira amahane. Kandi ubwo wabona mwana mwanze ngo arakennye kandi ntacyo atwaye. Sha nanjye ntabwo njya mbikurura neza, wenda yaba mpara amakuru yose mba nyafite neza, igituma nyine mama atabyumva neza. Gusa nyine ujye ubagira inama, ntabwo ari byiza nyine ko ababyeyi bivanga mu bintu by'abana babo. Buriya ntabwo ari byo nyine mu muco wa Kinyarwanda pe. Nyine n'ubundi ntabwo biba ari byiza ko ababyeyi bivanga nyine mu bintu by'abana, kuko Jamila yakunze Sky cyane. Rero mama sinzi impamvu ashaka kubyanga. Gusa nyine ngiye kugerayo nganirize mama, wenda ari bubyumve. Mubwire rero se wambaye nyine ubwo. Nanjye sindagera mu rugo nyine, reka mbe ngiye tuzongera tubonane. Basuhuze. Nabasuhuze. Uraho. Urugendo rwabaye ruhire? Rwabaye ruhire nta kibazo. Imana ishimwe. Yabarinje. Ariko noneho hagiye kugenda umusore. Niko bimeze. Ariko nawe ndabona nta kibaye. Yangewe shaka ko ndabona rwose. Buri zuba rimwe. We nta kibaye kamwe. Ariko ntacyo. Ko nshingije. Ko nshingije nzabona umwuzukuru. Uzamubona. Niko. Bo ndateka noneho iwanjye. Byose byatunganye, mwanyweye mwariye. None. Nahoze mbona uyu musaza asaba ijambo kuva kare, kugira ngo umwanya nawe tuganirire, tugire iby'uruzinduko, hanyuma ibiganiro bikomeze. Ni karibu rwose. Urakoze musaza Kamasa, twabanye uhereye kera kose. Byibuka twarabaye tugatumirana, ubucuti bwacu burakomeza kugeza na n'uyu munsi. None nifuje yuko ubucuti bwacu bwakomeza iteka ryose. Ahubwo mwabumpera amashyi rwose. Noneho urukundo rwanjye nawe tukazaruraga n'abana bacu. Yego. Ni ukuvuga ngo umuhungu wanjye ndamubona yamenyanye n'umukobwa wawe nk'uko ababyeyi tubana. Umukobwa wanjye? Umukobwa wawe. None we yifuza yuko naza kumusabira hano umugeni, kuko ngo yaramwishimiye barishimana. Wifuza gushaka umukobwa wawe? Iki? Yifuje gushaka umukobwa wawe. Ubwo rero mu kwezi twahana itariki tukazaza gusaba zeruye, ubu twari tuje kubaza niba byakora. Rero nta kibazo cyarimo, ariko je numva umuhungu ari kwisha. Noneho u Rwanda rw'ubu noneho rwose iyo usigana akaza kubyivugira ko numva abigeze kure. Ntabwo musaza namwunganira. Ngaho komeza. None rero nkaba numva twabiganiraho, hanyuma tukavugana n'inkwano, tukazakuzanira inkwano z'umukobwa wawe. Zigukwende? Ufite abakobwa benshi, ni bangahera? Abakobwa benshi rigukunda? Uwo bita Jamira. Ninde? Jamira. Jamira? Yego. Jamira je. Hana wanjye ntacyo ari kuwushaka ni uwo. Ngo mbikwifuza kumenya amafaranga. Ndashaka kumenya inkwano wumva wifuza. Ntacyo. Ntabwo witubwira kare twari kuba twiteguye. Ariko ndagira ngo niko nonera rero tuvugane. Oya ntabwo tuvugana, tuvuganaho nawe. Ntabwo njyewe, ntabwo Jamira tumusabisha. Jamira kubera iki? Ntabwo tumusabisha. Ntabwo? Ubundi amafaranga kubatse nangahe? Kugira ngo tuyumvikane urabyaye. Oya ntabwo tutumvikanaho, baca inkwano. Niko ufite 9,000,000. Umukobwa wanjye ni mukobwa Jona muzira nkoni. Yego rero ngo nimudushakire 9,000,000 ndi mumujyana mufate neza utunga mutunganirwe. Oya ndagukiye mu byo uvuga. Ntabwo 9,000,000 twazibona, ahubwo 500 rwose. Atuvuye ku mutima 500,000 bituvuye ku mutima. Ibihumbi? Ibihumbi 500 urabyumva? 500,000. Niko Jamira bamukwa 500,000. Areka turakundana. Reka turakundana rero. Naramwigishije 3,000,000. Segonderi 3,000,000 ariko ntibyavamo. Ariko ko mushaka kugira ngo muzadukeneye. Ntabwo ari ikiguzi. Ntabwo ari ikiguzi. Nishimwe yuko mwarize neza. Nishimwe. Ntacyo nuko mwariye. Bataha ntacyo. Niko. Bamukoje ndarenga bakingurire. Niko. Nimumara kubitekerezaho muzaza muyaza. 500,000 niba muyanze, reka turebe ko twabiporopoza nk'abantu b'umuryango. Ni ubucuti bwanjye. Nyine mutubwire. Nta kibazo, ndahuzuza miliyoni. Miliyoni? Miliyoni. Yari? Amafaranga miliyoni araboneka. Niko. Amudadi wundi. Nakubwiye yuko Jamila tutamutangira 1,000,000. Ahubwo uwo dufite bita Ishari niwe turi butangire 1,000,000. Ishari se ko tutamukunda? Niwe turi butangire 1,000,000. Ikibazo Ishari ntabwo tuziranye. Tuziranye ni abakobwa ba hano bari mu cyiciro cye. Jamila ni 3,000,000 nizo mushaka umukobwa wanjye. Niko. Ukubura byonyine yakora. Nibyo byonyine umuntu abyara umwana ngo akubure byonyine gusa. Akazi kose yakoraga ahangaha gusa. Tumvikane 1,000,000 irahagije. Ntabwo 1,000,000 ihagije, ntabwo twahena. Eshanu niwe tuzatangira 3,000,000. 3,000,000. 1,000,000 nawe ukabyemera 1,000,000. Ntabwo twaje kureba. Ariko reka muje rwanda ndebe kuko mutampende. Hanyuma uko ufite amabuno miliyoni reka njya ndebe. Ufite nyashi. Ni miliyoni 3. Miliyoni nayo ngaho. Miliyoni nayo ntabwo wayarenza. Ageze wayarenza. Areka menya ngo nyuma dukeneye kurya, dukeneye kubaho. None urumva twaba bashwanire cyane. Miliyoni 3 z'amanyarwanda. Reka Haba harimo abashyingiranwa, haba harimo utubati, ndetse hazamo n'imodoka na moto, urumva. Nta kibazo, muzareke turabifite tubahereza byose ubundi. Mwebwe murashaka kumushukashuka muzehe mukamujya mu Uraho urakomeye. umugeni tukamutangira umuntu. Urabona twabaye. Urugo rwacu ntabwo ari urwo gutangira Uraho mukaza. umuntu, nta n'ibyo. Uraho urakomeye. Noneho Komera komera. Muzehe, ntabwo nabyemera. Urugo rwacu neza mu urugo rwacu ntabwo ari urwo gutangira. Onaje mwa n'uyu nguyu Oja, n'uyu nguyu N'uyu. Bamwitegereje niwe. N'uyu. Umva haguruka turebe, haguruka. Miliyoni 3. Umwonye. Miliyoni 3. Ntayo. Umwonye. Rero Uramutse yashatse ntabyo mwakwemera. Miliyoni niyo. Miliyoni irabaye. Ariko muzehe bari kuvuga ngo miliyoni Igira mu mirimo yawe. Ni ukugira ngo Igira mu mirimo yawe. Kuko nababwiye ko aho kugira ngo bazakene bamaze gushaka twabaha Numva ari hanyuma noneho bakazaheraho Ntayo. bazamura urugo. Umwana w'igihe wamwibyariye. Umugeni dufite wa miliyoni ni ishami. Ishana ariko ari kubahambira. Bazamenyana, ariko rero niba ari we mushaka muraduha miliyoni 3. Ni miliyoni rwose. Miliyoni 3. Muzehe ibyo murimo kumubwira Amasaha miliyoni. Mumujya mu matwi, ni njye wavunitse mbyara umwana muheka, ibintu byinshi ni njyewe bireba, ntabwo ari we bireba. Miliyoni 3 Miliyoni 3. Mugende mwikabakabe muzishaka.